kureba abana b'abakobwa arimo barifotoza nkajya ndeba ukuntu aho kugira ngo yifotoze face ubwiza bwe arafotoza ikibuno arahindukira ibintu byose barahindukira ibintu byose tangira nabwo ari kujya bibuno mwasabye imana ikabatera mu maso tukayibona fasi mama mutarinze guhindukira mutabanje kuvunika mu yee mutarinze uziko kandi ugasanga ni muri 14 umva ikibuno arahindukiye reba leta itari mu manura jipo hari yewe muntu hari yewe muntu burayinka aragize ukagera ubaza yewe muntu eh hari nitwa nindu ndongoye ayiwe kai baze kugira ku rugo rwe rero umugeni niwe tante wabari abakobwa babanaomi ni tante wabo hanyuma avukana na Kelly ni mukuru wa Kelly ni mukuru wa Kelly kuko Kelly nawe ni tante wa nawe yego ni mukuru wa Kelly ureka nkubwire kugira tante nka Kelly ntako bi siryoshye ukaburi Naomi tante wa Kelly sibyo ya rero ni mukuru wa Kelly hanyuma abana babo barihagije gukora ubukwe barihagije ni family élargie nziza abaherekeje umugeni naba ni Yesu ubwo na petite sœur abaherekeje umukwe naba neveu nabo was just wow kubareba rero bambaye was just amazing. Ah. J'étais offusquée. J'étais offusquée. Donc, abacu niwe bagomba kujya gukoreshwa protocole en plus. Ako kazi. Protocole yandi. You don't tell me yuko muri gala ingana kuriya ari protocole y'abantu boroheje. Ni bikomerezwa n'abacuruzi bore bakomeye n'aba business person bo bakomeye n'abagabo mu bihugu bitandukanye noneho bongereho yuko hari na bonus y'abakobwa b'abanyarwanda kazi beza bazaba bakira c'est quoi ce truc none se angele wirakara ndarakaye Yes, ndangusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho ratandukanye ku isi ibintu bimeze neza ko bitameze neza akaba dukurikiye nta mpamvu y'ukucika intege ndagusaba kwihangana gukomera no kwakira ubuzima urimo ubuzima tubamo duhura na byinshi ibyiza n'ibibi biba bivangavanze nta mpamvu yuko mu gihe ibibi bigushyikiye mu buzima ucika intege cyangwa se ngo wihebe ube wafata imyanzuro itari myiza ku buzima bwawe ukwiye kubaho wizeye neza ko Imana iri hejuru ya byose iri hejuru ya byose ndi kumwe na Angelique Gatarayiha twagiye gukorera ikiganiro ahantu bita Inside Africa kwa Maurice heza cyane araryoshya ni ahantu hihishe muri Kigali hagati muri Kiyovu ariko ni heza heza cyane hari ihishe ni heza cyane ya ukuntu hameze location yawo hari ni heza pe ni heza ibiti hari agapisine keza abantu bahaterera ivi yego ndi bari gutereye yewe mwebwe kira ni bateragiye kareka reka ngo uhikaze urakoze cyane saba amakuru ni meza urasa neza thank you merci kandi nibwo ikibyuka ngira ngo waraye amajoro nongeye kuvuga ibindi ariko ntabwo mbivuze kare rwose yego ariko ufite ibanga ntazi ikintu usobanuye ku buzima ntabwo uba kenshi kuri telefone ntabwo ndi bujye mu madetaye ibanga ni irihe telefone iri mu bintu urimo bitwangiza iri mu bintu birimo bitwica iradufasha mu kazi iradufasha mu makuru iradufasha mu bintu bitandukanye ariko telefone igira umwanya igomba kugira umwanya wayo so rero hari umwanya nayihaye kandi ngenda mbyongera cyane ku buryo telefone itazaba ikibazo ku buzima bwanjye telefone yabaye ikibazo kuko telefone ni ikibazo gikomeye ariko witwa ngo gikomeye ubu dufite ise ebyiri iyi ngiyi mfite muri mu ntoki yes mba ndebera aho ukuntu biri kugenda ku isi yose aho nshaka muri sekiteri zose n'iyi ngiyi dukandagijeho ibintu isi ya telefone rero iratumaze isi ya telefone kuba kuri telefone gutura kuri telefone njyewe nafashe icyemezo yuko telefone yanjye nyijyaho narangije iby'ingenzi yanjye byanjye byo gusetinga like mu gitondo umuntu ushaka mbere ya saa tatu ntashaka kupfa kumbona kandi abiwanjye barabizi bazi n'uburyo n'abanshaka cyane hari ukuntu bashobora guhamagara umukobwa cyangwa se umuntu mu rugo ariko telefone yanjye ntarabyuka ntarasenga ntaragira umwanya wanjye wo gusetingwa umunsi wanjye kandi banabyutse kare wapi kabisa rero muri iki gihe iyi si turimo ya telefone na tekinoloji ikintu cya mbere umuntu asigaye akoraho gusenga aho gushimira imana ko yongeye kuguha ubuzima
urabanza ukacheckinga kuri WhatsApp no kuzindi platforms. Yewe kera byambagaho. Ubu se ntabwo ari ibintu ntabwo bimaranye igihe ibyo bintu byo gahunda nafashe ntabwo nyimaranye igihe. Byambagaho kubyuka numva ngomba kureba ese umuntu nandikiye last night wanyuma wenda yansubije byagenze gute. Ariko nasanze wapi nta mpamvu. Yego. Uyu munsi natumiye Madame Gatarayiha kugira ngo aduhe ibitekerezo cyangwa se atubwire icyo bitekerezaho ku ngingo navuga ngo ikomeye cyane ikonsaninga urubyiruko n'ubuzima bw'igihugu by'umwihariko hari ikibazo cy'agahinda gakabije n'ubundi burwayi bushamikiyeho mu rubyiruko tuzi neza ko abarenga 70% tutarabona rusansoma iheruka ibyo yagaragaje n'urubyiruko hanyuma Karayes Ndera ikaba yaratangaje yuko mu 2022 byiyongereye ku bantu bafite ikibazo bakurikiranwaga n'ibitaro mu mashami atandukanye haba hano muri Kigali n'ahandi ibyo 2022 byiyongereyemo n'urubyiruko kandi noneho ugasanga urwayi bafite bukomoka ku itabi inzoga n'ibindi bitandukanye bifasha umuntu kuyobya ubwenge birayoba burayoba kugira ngo bugaruke ku murongo bikanga abarundi bavuga neza cyane ngo ni biyayura ko kanaga kunze cyane ibiyayura ya birabi biyayura cyane ni biyayura mari bitekereza ari bwe antuka ko kanu ibiyayura mutwe ibyo mu rundi ibyo bintu ako kanu kayayura navuze aka kanu kabisa kari ariko ni c'est la même chose kuyobya ubwenge urumva satari kumva donc umuntu atangira yabuyobeje gato yakobera kibazo afite kugira ngo bugaruke ara normal bikanga kagorasha igihe byanze rero nibwo karayese itabazwa yego gushyire ku murongo kuriya kugira ngo ibintu bikuyayura ubwenge nuko uba wageze ahantu uva mu rwego rusanzwe ruri normal ya ubavuye mu rwego rusanzwe ugenwe harya nakubwira bati unakeneye karukoro kangana gutya mu mubiri unakeneye donc akeneye indi misembere imeze gutya mu mubiri ariko management yabyo mbona ntabwo ari ibintu byoroshye nge narashima imana ko isi yabarokore ibuza abantu kunywa inzoga ivuga ngo kunywa inzoga ushobora kutabimanaging ndarumva ibiyayura mutwe dore cyane ni ibiyayura mutwe gute ibiyayura mutwe ni ibintu bihindura ingene umubiri wawe usanzwe ukora bironona amagara kandi biragoye kubyihanganira no kubiheba yes ako kantu rero biragoye kubyihanganira no kubiheba no kubireka no kubiheba ya biragoye kubikuru no kubireka aho hantu umuntu abayinjiye muri mucyo bita addiction ububata kubatwa n'ikintu uyu munsi ikibazo gihari nuko abana bacu barabaswe bara nimbata z'inzoga nimbata zitabi nimbata zibiyo bya bwenge bikomeye nka heroine weed cocaine crack ni byinshi cyane abana rero babijyamo akenshi urabizi twatanze ubuhamya ngewe n'umuhungu wanjye twatanze ubuhamya tuvuga ukuntu abitangira yabitangiye kuko yakundaga kubyina akabyinana n'abandi bana muri group babyina bafite itwana bari Six City ndabona ibaze nawe n'iryo zina rya ndigarukaho nkavuga Six City umujyi urwaye urabyumva batangirana muri uwo mujyi urwaye arwarana n'uwo mujyi bigeza muri ya myaka yose twaciyemo turwana nabyo abitangira yabitangiye kuko barabyinaga akabyina neza cyane abyina neza cyane pe niyo ahari turambwa batubyiniye kuko abyina neza ariko ngo akabyina akaruha abandi bakabyina akabona ewan abandi bakabyina ntibaruhe atangirana nabyo ashaka kugira ngo atazajya ruha n'abandi bantu uyu munsi rero urubyiruko rwa none ashaka kuba atari ukuru ariko akaba ari ibyishimo cyangwa rushye mu mutima gusa yumva akeneye kuruhuka ashobora kuba atari kunanirwa fizikima ariko akeneye akantu gatuma kamushyira hayi tipsi hayi bya bindi byose noneho kanaka kajyamo ari akantu azi ko agiye mu by'akanya gato by'uwo munsi wenda ariko ejo akumva kamara kumushyira bakumva asubiye hahandi agasubira yashaka nanone kongera kugera kuri rwa rwego akoze Angeline kiraho ngaho ako kantu gatuma umuntu yasubirayo
ubwo se ka satani rakakaragatuma umuntu uva wasubirayo eh ubwo se ko ka satani gukora mu science bavuga yuko tugira akantu kitwa dopamine ga secreta ariko yo glande secreta yo misemburo y'ubyishimo euphorie cyangwa se orgasme donc bya byishimo birenze ibyishimo dusanganywa ari nabyo byishimo ahanini biranga umugabo n'umugore iyo bahura bitajya bitinda icyo ibyo byishimo rero abana bataragera muri iyo angle cyangwa se siko naho barahajya babiterwa n'utwo tuntu tundi wala naho barahagera ako kantu rero ubundi kashyireho ubundi kujya gafasha abantu mu byishimo cyane cyane mu busabane bw'abashanye cyangwa kurangura amabanga y'abashakanye umugani w'abarundi bafite bagifite ikirundi kirundi kiri kurusha ikinyarwanda yes ivuga ibintu kabyumva ngo kurangurura amabanga y'abashakanye so ntibarashakana ntibaragira muri rugo rwego ntibara copinage se cyangwa kugira boyfriend na girlfriend umuri hagari ibintu ubundi mu buzima bwa gikristo bwemerewe ariko abana bacu umunsi ntago bose ari abakristo n'abakristo kandi nabyo barabikora ugasanga baragiye bageze muri urwo rwego rwo kurangurura cyangwa se ntibageze muri rurangurura amabanga ariko bageze mu rwego rwo gushakisha noneho gutsimira ka kantu ako kantu rero iyo kabaye gakozweho noneho kagakorwaho mu rwego rurenze kubikontrola biranga abahahiye yes kubikontrola biranga bikeje uzaganira n'umwana uri mu biyobyabwenge cyangwa uri mu nzoga zikabije akakubwira ngo numva ashaka kubireka cyangwa gore yabiretse ya cyangwa akakubwira ati kuri ndumva ashaka kubireka akaza akitera icyumwe umunsi like akibabaza kumva akiha sacrifice akagira nimugoroba yatsinzwe kubera iki ya maze gukanda kuri ya buton idakandwaho icyo gihe ya no kanda yo buton ikanze rwose ikanze abajyanara birangiye so ugasanga rero kubigarura ni ibintu bitoroshye abana rero bacu barimo barabijyanwamo n'ibintu byinshi bitandukanye abana bacu babijyanwamo nuko ababyeyi turahuze cyane turi bizi muri business no gushaka cyane papa arakora cyane mama arakora cyane abana bacu bararirwa na television bararirwa na gadgets zose isi irimo ibe expose aho akenshi ibyo bareba ibyo bakurikira byo social media ibyo bakurikira ibyo bareba birabe influence birabakurura ni ibintu birimo bibaha ibintu buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi ndetse kuri abana b'abakobwa barimo barifotoza nkajya ndeba ukuntu aho kugira ngo yifotoze face ubwiza bwe arafotoza ikibuno eh arahindukira arahindura ibintu byose barahindukira ibintu byose kandi nabwo ariko ibyo bibuno mwasabye Imana ikabatera mu maso tukayibona fasima mutarinze guhindukira mutabanje kuvunika muye mutarinze kuvunika uziko kandi ugasanga ni muri 14 umva ikibuno arahindukira 14 ikibuno do ikibuno iyo kitagaragara mu ifoto ntacyaba nindi ndwara ya mu ifoto ntacyo nicyaba ntabwo ariko ibyo bibuno rero tugiye kuzasenga Imana ibashyire mu maso amasura ni mu kigaragaza ubwiza bwayo indoro zanyu nziza iseko zanyu nziza c'est parti turareba ikibuno ndumva I'm shocked ndavuga c'est quoi ce truc ni ibiki bibintu ariko ibaze addiction ivuye mu nzoga ive mu itabi ijye ku kisusu ni ikibazo gikomeye Angelique tugiye kugisusu yagiye kugisusu rwose kuko biteye ubwoba birarenze ni ukuvuga ngo abana bacu bafite ibintu bibasunika bibakurura ni byinshi barapakiye ibintu birimo bibashika ku buryo kontrole yabyo uyu munsi nitutagaruka ku rufatiro nyarwo nitutagaruka ku muryango twongere twubake umuryango papa na mama bibe neza ariko n'abana be gukora ibyo tuvuga bakora ibyo turimo tubakorera ntabwo nzano turimo turajya ahubwo icyo nibaza aho abaremye tekinoloji dukoresha izi telefoni izo tablets n'ibindi bitandukanye abana babo nabo ni gutyo bimeze cyane ariko uri ahasinzi niba ari jobs bavuze ukuntu papa we yakoraga ibyo bintu byose ya developaga ari kabane we dafite access barabizi bazi ububi bwabyo barabibabuza akababwira ngo hari amasaha there is no time of TV there is no time of tablet there is no time of social media bakabashyiraho amarigeur twebwe baraza bakabitujugunyira nyine tugazi umwana asigaye arira bakamuha telefone none utayimuha ntarye none se ntubona abana batoya umwana mutoya ugitangira kumenya kugira utuntu akoraho ari muri telefone ariko ni gadget ni ikintu gituma ahuga kimuvana
muri bya bindi kwakurira kwiyenza mama akikorera ibyo cyangwa numukozi wo mu rugo akikorera ibye cyangwa akirebera filime mwana nawe imari bacokoza ibindi yinjira mu bintu byenda byo nona serivisi mvuga ngo ni gadget ni bikinisho so abenshi mu bagiye ba developer ibi bintu mu ngo zabo hari naho meze te ubwoba abenshi muri abo abana ntago biga mu mashuri babakorera self education mu rugo ntago bahura na influence z'abandi bantu bahura na influence z'abana babi n'abafura na influence z'abana bese abo bana bigira mu rugo baba mu rugo bagahura mu ngo zabo ari uko bameze badahura na influence z'ahandi hantu you know so ni kibazo hanyuma rero ubwo ndi kwibaza twari tumwe tutangiye kureba impamvu ziri gutuma urubyiruko ari rwo rujya indera cyane no muri ibi bigo bifasha igihugu kugorora abavuye mu murongo nuko se ababyeyi murangaye cyangwa turangaye ababyeyi turarangaye cyangwa nuko urubyiruko rudashaka kumva oya ababyeyi turarangaye kandi aho bageze n'ibyo barimo bafata ni resultat y'ibyo mu buto hari igiterane mperukamo umubyeyi umwe ndibaza mama Jeanne kuri CL arimo avuga ngo umwana ibintu mutoje from zero age kugera ku myaka ine values umuhaye ni bibi mpamba ikomeye cyane izamufasha mu myaka izazamuka yego urakomeza ukamutoza itandatu umunani ariko ntago dutangira kwigisha abana bacu kirazira bagize imyaka 12 byagorana yuko hejuru imyaka 12 kuzamura washyiramo umuntu indangagaciro values n'ibindi bintu byinshi cyane utagize ubuntu bw'Imana bivuga ngo rero ni resulta zo mu butoya ntabwo ari resulta z'uko uyu munsi ababyeyi bari mu kazi n'ibiki ni resulta z'ibyo twananiwe z'ibyo tutamenye kuko natwe uyu munsi hari ibyo abantu bavuga b'inzobere muri ibyo nanjye nkatsindwa uyu munsi turatsindwa buri munsi kuvuga iki ntabwo nakimenye icyo ngikora wenda byari gukora iki ngiki iyo nkitaho iki byari gukora iki niki so uyu munsi rero ibyo turo tubona mu bana b'imyaka 14 n'itanu n'itandatu kuzamura kugeza kuri ya myaka wavuze ni resulta z'ibyo tutabahaye kuva kuri ya myaka 10 kumanura ahanini ni ukuvuga ngo uyu munsi niba tugomba gukora ikindi kintu gishya ni ugutangira ko abana barimo baravuka abana barimo barajya muri kindergarten barimo barajya muri maternelle naho tugomba gutangirira bariya ni ugusenga Imana no kubegereza no kubaganiriza ariko hari ibintu tutazabashyiramo uyu munsi ngo bikunde social media ibigiramo hari urungana gute runini cyane if I can say 90% of it is social media ubwo ni abana bo mu mijyi 40.5% niwo mubare munini ni abanyakigali muri ya mibare umubare munini ni abanyakigali ni abana bari mu mijyi mujyi wagutse umujyi wa tekinoloji umujyi igihugu from the head to the toe kibwirwa yuko tekinoloji tugomba gushyiramo imbaraga zacu zose tugomba gushoramo imari yacu yose tugomba kuzifashisha kandi kuko nibyo kuko mu myaka irimo iza tekinoloji n'izagurisha n'izacuruza n'izakora business nyinshi amazu n'imiryango minini zafunze so tekinoloji twayikoresha kandi tukayikoresha neza kandi abantu bakabaho ari bazima mu mijyi ntabwo byoroshye ngira ngo nuko wamugana ariho hari tekinoloji n'ubushobozi n'izo nzoga byose biri mu mujyi kubera ko mu cyaro nibura ashobora kunywa urwago na muri ture hagiye ya yindi bavuze ni iyi ariko naho izi batubwiye ngo ni bareteta hari bareteta hari umumanura jipo hari yewe muntu hari yewe muntu burayinka waragize ukagera ubaza ngo yewe muntu hari nitwa n'indu ndongoye ayiwe kai baze kugira ku rugo rwe cyane zirahari zo ngizi urumva rero nabo bafite ibintu bikorera biri loko ariko bikora biza no mu mujyi by the way ariko nibaza yuko mu mijyi nuko ibyinshi bihita biza ahangaha bijya kuba infiltre mu byaro mu mujyi bakataje bageze kure cyane so ndibwira yuko nkunda kubivuga cyane uburyo bwiza bwo kubikora ni awareness ni ukubivugaho ni ukubiganiraho ni ukubiha imirongo ngenderwaho yewe hari ibintu njya mvuga ngo China abantu baravuga ngo bashyize abantu babo ngo bashyize abantu babo ngo mu gacupa ngo abantu babo ngo bashobora kujya kuri WhatsApp nabo ariko bakreatinga social media zabo ariko at least
bibemerera kutembracing ibintu byose biri abanazikora mu nyungu z'igihugu urebye ikintu bakoresha iyi platform yabayita ngo iki bakoresha bakorera ibintu byose WeChat cyangwa ya ni mu nyungu z'igihugu natwe rero babidukorera natwe babidukorera nkeka ko kandi bazabidukorera I trust my my president wero ko reba WhatsApp ibindi kudukorera reba Facebook reba YouTube buryo abantu rwo batukirwaho reba Instagram reba Twitter ibintu biberaho reba TikTok twatunga ariko Twitter yo c'est dangereux Twitter c'est une bombe à retardement donc il Twitter ni gisasu giteza hantu kiwiwi uzi uko umuntu afata ifoto yanjye ariko akayishyiraho gusa ati dutuka umuntu ntacyo wakora bakakumanuka ubuzima bwawe bari gutuka kuri Twitter cyangwa ni bombe à retardement kabisa Twitter ni bombe tekereza ndashaka none twumva ubuzima bwa wa muntu uri gutukirwa kuri social media cyangwa uri gukorerwa harassment urumva ni technology iri kubikora technology iri gukorera iri gukorera harassment udahari kumva nta kibazo ariko byagenda kosereza kugira hingaruka byo bitekereza hi kuko niba uvuga uti ni bombe turi gukira igita ni bombe iriya ni bombe à retardement umva hari umuntu hari ikintu kizashwanyuka tubure ikintu tukigarura nge ntekereza yuko dufite abantu bashyiraho policies nyinshi muri iki gihugu cyacu nibaza yuko bazabyigaho and I trust ko bizakorwa kuko birakabije it's too much birakabije biteye ubwoba ubone iyo menyereye ko abanyarwanda mbaho ariko ndeba ndake jyane ujyaho igiye kureba gusa umva ndagenda nkareba sometimes I comment ariko nyige mfata avec des pincettes niko abafaransa bavuga ufata ufatishije udupense ugufata kare witonze biteye ubwoba biteye ubwoba oya ntabwo bisanzwe nta umva nta respect nta acceptation waba uri wowe wese whoever you might waba umuyobozi waba umukire waba umukene waba umudamu waba hari ibyo kiza hari ibyo kiza yego hari gihe hajya habaho nka injustice habaho kwibasira abantu habaho umuntu akabona ko akoze ibintu by'ibintu bikabije and abantu babivugaho bikagira ariko bikakurengera umu donc pourcentage nini mu byukuri izi social media wazi abaziremye ni kubwineza ngiye nikeza ko byari kugira ngo bahuze isi isi bayihindure ntoya ibintu byihute ibintu bikorwe kandi biranditsega ijambo ry'Imana rivuga Dani mu gitabo cya Daniel banza igice cya 9 si je ne me trompe sinibuka neza uwo murongo ndaza kugwa ariko aravuga ngo at the end of the mu gihe cya nyuma amakuru azihuta cyane kuko uyu munsi tuvuye mu rwego rw'uko kera bahaga abantu imaya amaguru umuntu akagura urwandiko ukava hano ukiruka ukagera kuri yenza aho wahagiriye ukaruhundi akiruka akagera kamonyi akiruka akamuka akagenda akagera musambira akiruka akagenda akagera paka rugeze huye rukazagera ihuye rukagera none bibaze ko hari ibyabaga no mu bihugu umuntu akaba atwaye ibihugu 121 inkuru ikagenda gutya bayiherezanya bikavaho ibyo byo guherezanya gutya hakazaza iposta iposta isanga ikazavaho hakazaza DHL DHL ikazavaho hakazaza telegrame voila hakaza telegrame ikazavaho hakaza fax fax ikavaho hakaza email ikavaho hakaza instant message yaho nka yahu kera niho washobora gucatinga ariko Gmail iza umwemere guhita chatinga n'umuntu apana gutegereza aha yahu messenger yaje nyo urumva uko tugenda twevolua ni byiza ariko iterambere rigira ibyiza rikagira n'ibibi umuntu rero wahawe ubushobozi n'ubutware bwo kumenya ikibi n'ikiza no kugikoresha umuntu niwe mubi ntago giye technology nayituka technology nta kibazo nitwe babi ni twebwe babi baduha arme no se kidufite abapolisi n'abasirikare bagenda nibo birwa barasa oye none se twebwe tekinoloji turimo turayirashisha nta cyabaye umupolisi ufite uburenganzira bwo kugenda n'imbunda ko si bose banagenda n'imbunda umusirikare ufite imbunda dufite noneho n'abasirikare bamwe ni nka babita ngo icyari ni nka ba GI urumva bafite imbunda zirasa with precision yego amakosa nirwa ko rwangamwe kujya tayivanamo ngo apfe barasabana so it's us ahubwo twebwe dukwiye kujya mu gisirikare twese cyacu abamo discipline cyu Rwanda cyane iyo ukiri muto ndabona wahita uvuga uti ndagiye cyane nihuze ikintu bita inzoga nibyo bya bwenge birahenda cyane kandi hari chômage yes amafaranga ari kuva yo kuzima ayo kunywa inzoga burya ntago yapfa kubura burya ngo ndakinyo cyangwa kumva kuko uri mu bantu batoza abantu guhanga umurimo sibyo yeah
aya mafaranga abajene bari kuyakura hehe bayavana iwabo inzoga irahenda sibyo nta kazi abana bacu ngo tuvugana benshi bari gusscrollinga kuri ntuze z'ijana cyangwa magana ngahe yagize chance mukuru we cyangwa umuvandimwe arayamuha ariko nta mafaranga yo kunywa byera afite at the end araza kunywa zanzoga amafaranga vaye Jewe nkubije ko nabanye n'ububata kw'ibyo byabwenge mu rugo abana amafaranga aho bayakura ni mu babyeyi yutayamuhara yakwiba yadafite capacity yo kuyakwiba atwara ibintu akabigurisha ariko tuzi neza yuko abana benshi ntitunirengagize yuko abana bari mu tubari dukomeye bari mu mabanki akomeye n'abana b'abantu bafite ubushobozi bahabwa argent de poche muri bya bindi byitwa yuko turimo turera gisirimu na kizungu harimo na argent de poche umuntu utarera gisirimu kwa mucisha mijisho yaba mucisha mijisho noneho abana batabishoboye badahabwa pocket money badahabwa izo facilities zose harazamo uburaya kwigurisha sindi butinye kuvuga ko turi mu bihugu muri Afrika dufite abana b'abakobwa beza ariko barimo bakoreshwa ubusa barimo bakoreshwa ibiteye isoni barimo bakoreshwa nabi barimo bagurishwa barimo bigurisha cyane turabafite nari scandalize recently numva inkuru yuko mu biro byagombaga kuba mu gihugu cy'ubuturanyi abakobwa bashakaga muri protocole barabanyarwanda kazi bo nta bakobwa bafite aho ngo hariho question mark they don't have girls j'étais offusqué j'ai rianze kujya yo baramutuka j'étais offusqué j'étais offusqué d'abord donc abacu ni bagomba kujya gukoreshwa protocole en prise ako kazi protocole yandi you don't tell me yuko muri gala ingana kuriya ari protocole y'abantu boroheje ni bikomerezwa n'abacuruzi bore bakomeye n'aba business person bo bakomeye n'abagabo mu bihugu bitandukanye noneho bongereye yuko hari na bonus y'abakobwa b'abanyarwanda kazi beza bazaba bakira c'est quoi ce truc none se Angeli wirakara ndarakaye abakobwa kuki bo badatekereza ku gaciro nyine niba bitekereza ntago bitekereza nakubwiye ko amasa atakijya kure y'igisusu nabagabo bakabikunda bwana bakabikunda ngira ngo aho nabo barabimenye ngira ngo bati my way yo kubaho uburyo bwanjye bwo kuba muri apartment yanjye nkagira couch igura miliyoni 3 ni umutipe amafaranga yanjye nzayavana ndi mwiza amafaranga yanjye ndayavana mu mugabo ntabwo atekereza ko yashaka ubumenyi kuko ni technology tuvuga yuzuyeho ubumenyi I know. Yuzuyeho buri kintu. Uyu munsi yari abana b'abakobwa bikorera bafite amafaranga ajya online akodaringa ibintu akaza akabipostinga kuri status ye tukabigura tukamoda akakora akavuga ati ana amafaranga yanjye hako hari uwundi wahindutse nk'inkoko kazi yagiye kwishondesha ntabwo ari byo ntabwo ari byo ariko nanone ndagaruka abo bana ntabwo ndi bavebe twabahaye iki twabahayihe mama nihe package bafite twabahayihe mama mbere yuko mbatera amabuye cyangwa mbere yuko mbanga cyangwa mbarakarira uyu munsi ndimo ndibaza twabahaye iki ese uyu munsi bwo niba bifite igaruriro baratwemerera tubabwire baratwemerera tubagarure mu nzira nyayo wabivuze uti aduza biragoye kandi abenshi urumva bageze muri 20 umwana wamaze kubona amafaranga ibihumbi 500 buri kwezi akafite amafaranga ibihumbi 500 akafite source sur yuko azavana ibihumbi 500 uyu munsi iyo source nifunga azabaho gute psychologique mararwara atana yavunikiye ya ni ukuzamusanga indera ya deprime depression agahinda gakabije igitutu cy'uko uyu munsi atari bwambare urukweto nk'urw'abandi bambaye igitutu cy'uyu munsi yuko iPhone 14 yaje ntayafite ngiye njya ndeba abana bajya mwama kuki udafite iPhone nkamubwira reka iPhone noneho yasohotse sasa bakagira bati 14 nayagura nayagura waguramo amatisi nkajya kudoda 2M gusa se none se zose uko zagiye zizamuka 1200 1400 1600 1800 2500 none y'igisohoka urabizi ukuntu ibi nanahenze hari umuntu wabimbwiye ngo aba bantu bo mu bihugu biteye imbere izi za 14 amatelefone agezweho ibi bintu bihenze bo ngo ntabyo bakoresha
Kareka usanga yifite iPhone gatanu gatandatu mabitse rero aheruka inanga umwana we afite 13 banza wafite nka kare yego ugasanga umuntu ari mu bubirigi akorera afite akazi keza karenze kamwe afite inzu mu bubirigi ariko ntagashaka kugura i iPhone ngewe ntunze gute se ariko sinayiguze nanjye wowe barayigwaye udarubiye ikoresha buri gihe ukora ishwe je dore telefone yanjye ubundi ni yingi ndabizi ndakuzi rwose ndabizi ukoresha iyi ni minerivari y'umwana Oare crec crec crec. Cum e rici angelic? Cum e rici cu evgeni? Turi mugu am prins vicienie. Sinzi ne varuie cu abivugani. Eu nici zecub girango. Uiu musi usibje navana. Navana va curut turi mugu va muri iluzion. Turi va muri chuka. Turi va muri imaginer. Esi. Esi ne va via agenda gaguri. Esi ne va navi cura gaguri. Esi ne va navi ganga. Esi esi. Turi muri illusion. Nici. Aruca umvengo illusion nici. Turi mugi nu chiu chuka. Na munu chiu așa cu fotori foto. Na kamera isanzwe arashaka filter. Ngo shira muri ka ngo kingo shira ngo. Shira muri ka kandi ngo ka Paris ngo bari kushira muri. Voilà. Ngo ngo no. Turi muri filter. Ngo arakane na download. We can't have our person kugira ngo ubone ifoto y'umuntu iri real. Iri iri reyeri. Umuntu wa nyawe nyine ubone. Ya Kodak ya filme Kodak. Haja ari Kodak Fuji dokaga foto ko kurupapuro iyi agafoto nyine ugafata ukuri ubone uberi wowe niba afite inkove byira zibe zigaragara zibe zigaragara hega reka reka filter turi muri illusion kandi yo illusion ntago tuyirimo turabana arabana gusa illusion tuyirimo banyina illusion turimo base tuyirimo twese iyo illusion rero nitutabyaje nitutayimanura ngo imanuke imanuke nitube arkaike tumenye ibigezwe tumenye uko tubikoresha tumenye naho tubikoresha iyo illusion nitubayibamo icyo turimo turabona nyine turasura abana bacu ndera nitutabasura ndera byarenze ndera turabasura amageregere kuko akorerwamo nibyaha yes so rero icyo ntekereza nicyo nsaba imana yo kabyara nuko ngera kuturemamo imitima ikeye Dawidi byaramucana ndavuga ngo ndemamo umutima ukeye imitima yacu ripoliwe irimo amafaranga irimo akazi ni byiza gukora ni byiza kugira amafaranga ni byiza ariko ibitwica bikatumara nabyo tubyite byiza harakano nari nkubajije kuko abo mu bihugu byateye imbere by'ibikire barabizi batajya donc bashamadukira ibi bintu navuga ngo bigezweho icyambere abari afite ama mortgage abafite amadeni abafite amafakturi ibihumbi n'ibihumbi bagiza agomba kwishyura uyu munsi aragura telefone yego bashira baranaborohereza ushaka iPhone 14 warufite 12 urayitanga hanyuma bagatopinga app ntunayishyure cash ukishyura bakajya bavana ku muzi kuri sarani na gutazi ko yanavuye bakagenda bayavana aho gahoro gahoro ariko uyu munsi uri handagaza mu Rwanda ntago turabigira urayitunga kuko yatanze yose sibyo ariko bo barabona yabona nabyo nindi ntamba babaho kumubare babaho kumubare umuntu abaho kumubare ukwezi gutaha kuzakubaho bagupanze uyu munsi ntabwo rero ushaka kubyuka mu itora wangwa I need this phone I need this screen oya bararya ariko barya kumubare barya kumubare ndumba niyo amabivuga sinzi ibintu yigize kubabwira ngo nakwandikaga kubwira ngo unyohereze amadorari ijana arayakoherereza ayavanye hubizi ko ari buyakurehe uzi yuko ngira ngo abantu benshi usanga bakorera amadorari 10-15 ku isaha ya akazayashura akazaha 5 wowe ukavuga ngo nyoherereza shaho biburayi bari abantu ntago bagira imikino nka gutya usanga umuntu wahamugari mu kazi nibyo nabonye akazi ko arimo aravuga usanga umuntu ari mu kazi afite WhatsApp akobaza Angelic mwashakaga iki agasubira mu bibaho hari time for phone jugunya telefone userive abantu ya telefone yawe uyifata mu mwanya wawe wa pause kwa muganga la même chose abafite iminota 30 akakubwira ngo mfite 30 minutes urahari tuvugane nyuma ya 30 minutes telefone ayishyira hari niyo mama we yahamagara ntacyo yamubwira ariko winjira mu iduka ugasanga umuntu ari mu iduka ugasanga umuntu arimo ara muri telefone abakobwa banjye ku kazi baranyanga kuko nabwira izo telefone zayo ngiye kuzambagira mu zitereke hari telefone yanyu ugira umwanya wo kuzajya kuri telefone mu Rwanda disi nibyo bintu ariko no kwa muganga urahagera ugasanga rwose umuntu muri labo ategereje kwa kundi baba bategereje ama exame ko birangira ugasanga yibereye kuri chat birababaje kwa muganga gihe byarancanze naye muna Faisal ngeje wende nari mu bintu oya Faisal ye Faisal ni bitaro na finya ariko no ugasanga umuntu kuri reception afite telefone kimwe mu bintu nkundira ama hoteli akomeye azo iza 5 star 4 5 4 abamo discipline ikomeye telefone murayinjira mukagezwa kuri garde mukonya kwifata musohotse cyo kwica akazi kabanditse kubiriye so ucyo ndacyemeye dufite libre arbitre nitwe tugomba kuyikoresha
abiburayi ubuzima bwabo buri tough ubuzima bwabo bari abantu danabubaha ni bubawe twebwe se buroroshye na oya twarabworoheje cyangwa se tubayeho nyine mu cyuka eh ahubwo twibereye mu cyuka turibeshya ko turiho kandi tutariho kuko ntago wambwira ngo akazi kawe uri buvanemo icyurya urazo mara amasaha atanu utari mu producer at the end of the month uzanahembesha umuntu ubumwibye ukumvurishye ubunahe mu kigihugu nyine no uribesha ukabesha uwo nguko ukabesha igihugu ukabesha n'Imana yo mwijuru iyo tugiye twarayibagiye twayize ku Kristo ahubwo wamugana ku Kristo twabushyize hehe aha ari kintu Reverend Rutayisira yavuga aravuze ati hari ibintu ntakora kuko ntashobora kubi atari uko ntabikora ntanabitekereza ntanagirana iyo desire kubikora sintinye umugabo wanje sintinye umugore wanje ni Imana kuko yo no musiburi ibihari iyo twarayibagiye Imana yego kuko bana twayambitse mask ku kimwe abantu bazindukira muri Casport nta muntu kibona umwanya wa misa na buri kibona eh ajerike nibyo iteye ubwoba nta muntu kije bya bindi abadive bakoraga ngo kuwanyuma hari uwo twanyuma isabato eh hari ibyo bakoraga nimugura kwa gatatu ngo abadive nabusanga mu munyi nabo bari mu kazi eh cyangwa bari gupanga ibya siporo yo kwa gatandatu ubuzima buragenda ntabwo tugisenga nitukijya mu misa nitukijya mu sigiti nitukijya terambere agenda riba ryinshi ariko ibyo byose ntibituvaniraho kari ya kantu jambo ry'Imana rirambwira ngo umwana w'umuntu naguhaye kumenya ikibi n'ikiza ako kantu k'ikibi n'ikiza niko karulinga ubuzima bwacu bwose from A to Z ube woroheje ube ukomeye ube utunze ube umwirabura ube umuzungu twese twahawe liberal arbitre rero twongere tu declare cyangwa twactivating ako kantu tekereza ko kwazadufasha mu wita mikiza niki yes urubyiruko ndashaka kugira icyo urubwira nibura rugira impamba ntoya rugukura iyi technology dufite iri terambere dufite nkatwe kugwa amahirwe mu Rwanda njyabone Burundi hari ukuntu batandukanya natwe cyane ukuntu tuba kuri social media n'ubwo uburyo twirirwa tuzitukaniraho n'ubwo twirirwa tugira gute njyabona nk'i Burundi impamvu mbavuze niko dusa naho tuvuga ururimero ya baratwumva barana hari ukuntu bo social media banazizaho ibijyanye no gutukwa no gutukana bazaje kureba ibyo mu Rwanda kubera ko niho dutukana cyane sindabona YouTube yo muri Burundi iri gutuka umuntu cyangwa iri gutukana buriya sindabona Facebook bafata umunsi rwo batuka umuyobozi ariko nyine ntekereza ko ukomeye akora ikosa ritoya hano meya umuturage apirwe tuka meya uziko atari byo ntabwo ari byo niba meya yakoze ikosa ariko nabwo ari byiza buriya bari abantu bashyizwe kuyobora umulido yaho ari we wese abe mu muryango umugabo mu muryango umugabo niba ari we mutwe w'urugo niba ari we ukuriye urugo abe leader mu rugo rwe mu kazi hari abari leader mu itorero hari abari leader mu gihugu hari abari leader abantu hose umuntu wese witwa kwa kuyoboye kwa gutwaye ijambo ry'Imana ritubwira ngo bubahwe n'abantu bo kuba rero abantu basigaye mbona bazamura akahinduka akabwira agatuka umuyobozi akavuga igitutsi akagisobanura yeye nibwira yuko nidutangira kubipratika abantu bajya bavuga ngo barajya muri libe ntibagemo ariko nihafungwa abantu babiri gatatu batutse bagenzi babo gatatu kubera ibitutsi I promise you things will change umuntu utukundi ngo ni igicucu ni ijambo ry'Imana aravuga ngo ntakagire utukundi ngo ni ikigoryi cyangwa ni igicucu uwita umuntu igicucu uwita umuntu umusazi uwita umuntu ikigoryi ijambo ry'Imana n'igihugu cyacu kirabivuga gutukana ntabwo ari byo so uyu munsi rero people abantu twige no kuburanya rights zacu yego umuntu nagutuka go genda urege kuko hari ibimenyetso ntabwo umuntu azasanga convocation ngo yongere asubire kuri YouTube ajye gutukana umuntu atukundi gute umuntu sorry umuntu w'umugabo wiyemera wite ko ari umugabo wambaye ipantaro kwe ni umugore ababyeyi ugasanga umuntu w'umubyeyi arimo aratukana hano no way ntabwo ari byo ariko gye ntekereza yuko harageze yuko abantu baregana tukabivuga ukagenda ukarega kana kayantutse hari abagabo babyemeza ko abakaza uwo muntu bakamukubita 30 jours bamukubita 30 jours muri hariya hari na amande rega baca umuntu bakamuca n'amande agatangira no gushakisha avoka agiye kwishyura amafaranga kubera ko yatukana 1500 ibitutsi bizagabanuka ni ukuri we need to ntabwo gutukana ari byo gutukana ni icyaha tubireke gutukana hanyuma uru rubyiruko rufite tekinoloji mu ntoki urubyiruko rwacu rero iyi tekinoloji iri gutuma bamwe birangira bagiye indera abandi bageza iwawa abandi
bayoyomye ngo byita kuyoyoma eh kujya kuba mu mafriya kwa kundi baba ugasanga mu mafriya nyine wabagiye nyine uri muri za mu gitondo ugasanga umuntu ayimara ati nkonda sambiri umujene wa 20 biba bibabaje yewe nigize gusaba Cedric musengera naramubwiye ndashaka kureba ibi bintu ukuntu bifata ubikora naramurebye ari maramwe sirimwe sikabiri ndamureba noneho nkareba ukuntu a fata asnifa heroine ndabireba ariko mbabaye cyane ndimubwira imana ndavuga ngo mana ndabizi nawe tujya tugukora ibintu nk'ibi ndakwinginze iyi shusho ntayo nshaka mu rugo rwanjye mbibona ntabizi sinkishaka mu rugo rwanjye ibi mbikoze kugira ngo ukize uyu mwana uyu munsi bimubere ubwanyuma ntibyabaye ubwanyuma ariko nzi ko imana yagiye igakora process yayo ako narabirebye ndebe ukuntu nyuma y'iminota 5 amera ndavuga n'umuntu nakwitwa ko nanguye ko nta n'umuntu nanga umwanzi wanjye unyanga cyane nkamumenya namwifuriza ko biba muri sinamwifuriza ko umwana we azagera ahantu ibi bintu abiba uyu munsi rero byarenze urwego rwo kwicisha mu mazuru hari ibyo gucisha mu mitsi biba byo gucisha mu mitsi rero ahita amenya ngo apfureba arapfa ukamureba hari n'igihe bitera byinshi agahwera akarangira rero uyu munsi nabwira abana bacu nabasaba nimwebwe bayobozi b'ejo nimwebwe babyeyi b'ejo nimwebwe Rwanda rw'ejo tubatezemo byinshi n'ukuri nimureka ibyo bintu ikoranabuhanga mwarikora mukareba mugahimba mukagira nanga ibyo mukora abandi bakazabikoresha ariko bitari byo kubarimbura n'ukuri mutubabarire nimugaruke mungu nimugaruke kubabyeyi kandi nimwisange mu miryango yanyu abadafite imiryango nimugane abantu baba babashaka turabakira turashaka kubafasha turashaka kubagira inama nimusaba ubutabazi nimutake mutabarwe ariko n'ukuri mureke ibi bintu nta hantu murimo murajya inzoga zikabije ibyo byabwenge by'ubwoko bwose itabi heroin cocaine crack ibintu tutazi nibyo muhimba none nibyo musigaye mukora nimubireke nimugaruke ni intima yanyu nigisubire mu bitereko n'ukuri nimutubabarire kuko iki gihugu kirimo abagabo n'abagore bakirwaniriye bakimeneye amaraso babaye intwari kugira ngo mugire future nziza none future yanyu murimo murayimarira mu nzoga no mu biyobyabwenge n'ukuri nimutubabarire nitugira amahirwe akagira ubwo kuri iki kiganiro atavuze ko uyu muntu ari Babylone arimo arakubwira ntacyo azanyite Babylone cyane gusaga mvuze ati harakazasigarana none se ababyeyi b'ejo bazava he abana bari arakarantu bagiye kukubaza ubona abanyarwanda tugishaka kumva inkuru nziza donc kuba twabwirwa inkuru yuko hari umushinga runaka muri Kivu gaze metane hari uburyo runaka umuntu ashaka gukoresha YouTube akabona amafaranga bwiza hari uburyo umuntu ashaka gukoresha Facebook akabona amafaranga kuko YouTube social media zose zirahemba itanga amafaranga menshi kuko nyibaho sibyo hari uburyo ushaka gukoresha Twitter ukabugira uburyo bwiza ubona amafaranga donc eh na twitira abahemba burya cyangwa za space zo gutukana n'izo kugira ngo babahembesha nge ntabwo mbizi cyo kujya muri space kubera yuko space ntagarimbi ahubwo akenshi usanga ari space baremye yo gutuka runaka ariko bo barimo binjiza ntabwo mbizi niyo mpamvu rengi ikintu ntazi ntabwo nkijyamo ubumva tugikeneye inkuru donc inkuru inkuru nziza inkuru itari kuvuga ngo eh Angelique muzi ibyo yakoze noneho erekame n'umuceri Angelique noneho uzi noneho runaka uko byagenze eh uzi uko kwa runaka noneho wa mugabo noneho bamwirukanye mu nda reka twicare tumenye n'umuceri uzi uko misi runaka reka tumenye n'umuceri donc ntabwo dukeneye kumenya ko uyu munsi nakwiga ikintu gishya kizagira ikintu kingezaho mu myaka 10 iri imbere ndashaka kumva inkuru y'ikinyoma inkuru ya fake inkuru aho ngaho nayo kandi toxica umuntu hari ikintu mu byukuri aba YouTubers ndashima imana yuko hari abantu babonye akazi kuko abantu bose bari muri bya byo kuba vlog bloggers n'abakora iby'amakuru showbiz and whatever n'ukuri ni byiza bituma abantu not only nitumenya amakuru ariko unarelaxa n'umwanya w'ikiruhuko kwidivertisa niko abafaransa bituma utekereza ibindi bintu exactly bituma umuntu ajya mu bindi bintu ariko uyu munsi birababaje yuko YouTube nyinshi Instagram ntago biriho cyane ariko kuri YouTube biriho cyane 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 ibyo nkuri kirabyangaha mu Rwanda birababaje ko umuntu atari inkuru akayitara aim ari ugucanganikisha abantu
imbaru kutushira mu jisho muvangirwe noneho bavuze yuko ura mugabo yafashe indonyi ariko izi ndonye izo muri YouTube nazo zitebwa muri YouTube harimo indonyi kuko ntushobora gu creatinga inkuru ivuga abantu nabi ibasenye batuka ihamagaza kuzana nabonye musigiye mu bisango no muri comment mutubwire hey birakomeye urumba no muri comment mutubwire ari kuzineza yuko bari bu dropping $100 ukayirya wumva byohewe uzi ko ari umuntu uri muri ahekenye uri muri urira mu myoso umuntu uri mu marira kubera wowe that's not human tekereza ku miryango yabo bantu rero sasa kuko niba uvuze umuryango wanje mfite kwa data bukwe mfite umuryango mvukamo mfite umwana wanje afite aho yiga mfite mfite abankikije ababakikije No, dufite a whole bunch dufite abantu benshi cyane inyuma yacu batureberera abadukunda abadusengera abatwitaho nabo wenda batagize nicyo tubabwiye ariko iyo haje ikintu nk'icyo nabo bose baraza ibizakurikiraho izi nkuru ntizizigira zisibwa abo bana ejo wenda umuhungu wazabenguka umukobwa wanjye umukobwa wanjye azabenguka umuhungu wawe abo bana bari hejuru ese ejo ntituzaba abagabo n'abagore abenshi mu babikora ibi ngibi n'abasore hari abantu benshi batubatse ariko abo bantu barimo barakingira abana babo gute birirwa bakora ibintu nk'ibi let's be human twengeye tugire ubumuntu tugarure ubumuntu dukora akazi kandi gakorike kandi tubona amafaranga ese nta buryo twakubakana kubera yuko tubaye muri sosiyete yubakana abantu bagendera bagabana nukuri n'ese abantu bagindira atari uko babuza ababwira umuntu duturanye udafite akazi nkamubwira nti mwino tujye twirirwa tujyana ntwaze kamera nta mukozi mfite wo kuyirinkwaza igitondo kimwe yazabyukaga nawe birimwe yazasimbura shemano kuri kamera sibyo gutyo niba turi hano kwa Maurice akaba ari umuntu wumvise turi gukora iki kiganiro akaba afite icyo kibazo akaba azi neza ko twubakana ashaka kwegera Angelique ko nahuye n'ikibazo kimeze gutya ntiwangira inama ntago ari kubikubwira kubera ko turi mu sosiyete itizeranye yes ntitwizeranye twirirwa tubangamo ingero hano umuntu uzi kusiga utinya no kohereza voice note umuntu uzi neza ko wishyira kuri YouTube kuba ari buze kuyivuga wewe ko ufite screenshot anga wenge mfite amakuru amakuru se ari mi mana we tabara tebwo reka dusoreze kuri iki kintu dukwiye kugandukira Imana n'ukuri pe eh buriya abantu tubareka kubatinya dutinye basimana sibyo ra nge nakuze ku giti cyanjye ntozwa gusenga aranabikunda gihe nicyo natozwa ariko ikintu nabonye ntabwo bijya mu misa ya saa sita kutaya mu misa ya saa sita we biterwa na oye ya saa sita yavuga ya saa sita hano ya buri munsi ya buri munsi ya muyo kuwa kane yego kutagiyeyo none se ndagushoje ni ukuvuga ngo nakuze ntozwa gusenga ngatozwa kubaha abakuru kubera yuko n'uwo nacagaho nakoze ikosa uwo ari wese mukuru muri karitsiye yarankubitaga amwubaha kubita umwana si ubu ubu ngubu nyine ngo ibeshye kwambarira ni ukuvuga ngo nakuze nzi yuko buri kintu cyose bamvuze ko ari icyaha buriya nibyo twicuzaga mu ntebe ngiye ni umukatolika nibyo twicuzaga mu ntebe ya penetensi ngiye navugaga bya bindi nabeshye mama nabeshye nakoze ibintu nakoze utuntu n'iby'isukari n'iby'iki n'iby'iki utuntu nk'utwo ngutwo ariko muri iki gihe umujene akura abona nyine ibintu byo gutwika nawe azakura atwika azakura atuka umuntu azakura acreatinga social media iri anonymous kugira ngo aze ku kiganiro cya Angelique amutuke ese uwo muntu azavamo iki birababaje dutozwe gusenga twitoze gusenga twongere dutekereze ku bumana ubu turimo uzi ejo bundi twari dusoje ndagarutse ejo bundi abantu nabonye regrets mu mitima y'abantu nabonye kubabara nabonye no kugira ubwoba ubusa ntibyashize byahise bishira twongere turagarutse tubaye baba ntibyashize umuntu urabona umuntu twarababaye yanga yo ubuzima ni ubusa buravani disi ariko reka nongere rero nibutse mbere yuko dusoza ubu buzima ni ubusa shobora kuba ndi aha kuri anteni mu kanya ukambura nkazima ibyo byambaho byabaye kuri yanga byabaye kuri buravani n'abandi ba Jay Polly n'abandi bantu benshi cyane nawe byakubaho nta muntu uri exempted kuri kiriya kintu kandi ntabwo tumenye umwanya wabyo ikintu cyiza reka tureke gutinya abantu ra mureke basi dutinye imana twongeye twibuke ko hari umuntu tureberera ahantu kandi uzatubaza kuri bukantu ariko kose twongeye tugaruke ku mana basi abantu tubareke kuko hari umuntu kugira ngo I don't care abantu rwose reka kuba caring but care about God what about you and God imana yakuremye niba utizera n'imana yakuremye urabizi ko isoro uhasize umuntu atagaruka hari ahantu ntabwo uzahajya
Ari byo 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 bwenge nizo zamuriture n'ibiki byakujyanaye. Isuko se. Eh wabivuze cyane byo bitera. Agira overdose agafa. Agatarangira. Agahita apfa. Cabaza abastari benshi bagiye bicwa n'ama overdose. Harya we ni Houston nawe kujya mu gihe. Nishwe na overdose siwe gusa ni benshi. So hari giye kandi none w'ikibazo cy'abari abantu bana bacu. Nuko iriya feeling ngo bumva bwa mbere umunsi wa mbere babitangira. Yo hayi babe. Ngo ntiyongera kugaruka. Impamvu bagenda bibongera quantité ngo babashaka kakano. Kakandi karenze. Kandi nakubwiye ngo ni kakano baba bafunguye karakano gafunguka rimwe. Kakano ntago gahora gafunguka. Ngo gahita gaturika. Fireman yaramwe niba ngo wumva ngo ari agakikashwanyu. Ntago nzi ibyo uko bimera. Yo Fireman twabiganiriye yampaye uhamya. Yes. Ngo wumva ngo ari nk'akantu ngo iyo unweye heroin. Ngo ba wumva hari ikintu muri wowe gisege. Turika ako kantu rero none ukumva giye it is once a while niyo mpamvu hamwe na hereye ntabwo ari ugushirisona hamwe na hereye h'umugabo n'umugore niyo mpamvu ni gihe nicyo gihe kitajya gitinda kandi kinezeza kandi gishimisha ariko kidahoraho segonda make imana ni umuhanga yakiremeye iriya intimite gusa none turi muri intimite n'ibiyo bya bwenge turi muri intimite na byeri intimite na vodka turi muri intimite na shot turi muri intimite nibyo bintu byose imana yakikiriye iriya intimacy iba hagati y'umuntu n'imana ye hari abantu bimwe abantu bavuga ngo umuntu yagiye mu mwuka hari umuntu uvuga ati imana yanjye kuba mu mwuka nta kindi kintu guhura n'imana mu busabane bwawe n'imana cya kintu imana yakiremeye iyo n'abantu bayo yongera kukiremera umugabo n'umugore none twagihaye ibindi reka dusoze Angelique agiye mu bindi bintu naza aho twari umwanya munini nyagasana dufashe nibura hagira umuntu ngiye nkoze ikiganiro navuga nkumva nibura hari umuntu umuzahinduka ajya abaho disi uza abantu banyakiye nyuma cyane umuntu umwe agahinduka yeba numva hari icyo nakoze Imana irabidukoreye sinzakora ikiganiro na rimwe ngamije gutuka umuntu nyagasana kuva natangira nyagasana za bindi uri n'umwana mwiza niyo wabikoze Angelique uzabivuge n'abavuga kubera ko uyu muntu abivuze kiri ku isi baravanga uko hari oya ndabizi ko iyo wakoze ibintu nkabona sibyo ndabivuze uzabivuga njya nkwandikira kandi changes ndazibona yego ni ukuvuga ngo rero uracyafite utinya y'amana ako kantu tukagire wega no gutinya imana nibura Pastor Angelique yewe Pastor erega buri muntu ashobora kuba Pastor sibyo Uri muntu ashaka kuba pasiteri ibingibi ukoze nabyo ni umurimo w'Imana ntabwo tuburamo umuntu umuhinduka Angelique reka ngushimire cyane kandi nkwifurize ibihe byiza twifurize urubyiruko twabonye mu mibare ya karayesi ko nibura twongera dutekereze ku bumana ubu turimo kubera yuko tugendana nayo niba tuvuga ko cyangwa twarigishije ko aho tugenda ihari natwe iturimo dukwiye kuyitinya kandi tukayuba wakoze cyane nyagasana kugirire neza kandi uhirwe ntabwo mvuze ntuzi nabonye ubukwe wambitse ejo bundi cyabe ubu yagaragaye umunota umwe iminota ibiri nabonye barambitse umugeni n'abantu bari bamugaragiye bambaye neza muri isha masamba yaririmbye hari Miss Naomi hari abavandimwe be bavugira famiye ngari nziza cyane ba Mackenzie de Mackenzie birangiye mbega abantu akazi wabakozemo ntabwo gasa ukanamara neza akazi wabakozemo ntabwo gasanzwe byari byiza we byari famiye ni beautiful ni beza pe nanjye reka nshyireho pe shyiraho pe ya Miss Gwene na Muheto neza neza mbega famiye byari byiza nagize uwo mugisha nyine Urafite umugisha kuko kari iriya video buri giye kuburetse. Buriya hari akantu abonye kagira gutya. Ga trending. Kuko masamba mpaka ari aka video. Ntabwo nari nzi uko ari wowe wabambitse. It's Isha. Noneho ejo nabonye kuri Instagram ya Isha. Urakabona. Mbonaho yibona. Ewan. Buriya iyo umuntu anyemereye ngakora mu nganzo nanjye nkabira nk'amasamba iyo ari ngiye nkakora mu mabara no mu myenda. Ubundi unyemereye birakunda. Pe nagarukuyemera unyemereye birakunda wabambitse kuko nabonye hari ibyiciro bibiri hari wabambitse haraba wabambitse hari nabo undi muntu yambitse oya mu gusaba ni gihe wabambitse ya mu gusaba nambitse uruhande rw'umugabo ya n'uruhande rw'umugore rero umugeni niwe tante wabari abakobwa b'abana ni tante wabo ni kuvuga ngo avukana na Kelly
ni mukuru wa Keri. Ni mukuru wa Keri. Uwo Keri nawe ni tante wa nawe. Yego. Ni mukuru wa Keri. Ureka nkubwire. Kugira tante nka Keri ntako bi. Sibyoshye. Ukabure nawe mi tante wa Keri. Sibyo. Ya. Rero ni mukuru wa Keri. Hanyuma abana babo barihagije gukora ubukwe barihagije ni famille élargie nziza. Abaherekeje umugeni nabani yesu ubwo na petite sœur abaherekeje umukwe naba neveu nabo was just wow. Kuba reba rero bambaye was just amazing. Yeah, baya nabako. Oya byari byiza hadiya nuko nakoze ubukwe. Washizeho. Umva nuko nakoze ubukwe. Nego tuvuga ni copy paste. Tuzongera. Ariko ikindi bya famille irasenga. Nawo magira mama we nagize umugisha wo guhura nawe turi cyane. Ndamuzi mama Fani. Numukozi w'Imana. Umva arasenga. Cyane. Nteka ko. Nago biwe ujyubona se muri bari abana bafite values. Nteka ko nabana be. Ako kantu nibure harako yabasize. Bafite values. Arasenga. Mama Fani arasenga. Muvuza kiriho. Numukozi w'Imana kandi yubaha Imana kandi she's beautiful. Wowe uko nasa. Mwiza cyane. Yeah. Hari wakoze akazi keza. Iyi ni marketing yikoze. Merci. Ndaza kubereka ka video gatoya muri iyi ntuze. Ngaho se shamukira. Umuntu ufite ubukwe sibyo? Nasizenije aze guhamagara Angelique. Yego. Aze kumuhamagara sibyo? Amuha akazi azagukorera ibirenze ibingibi. Merci. Umubwira icyo ushaka. Ubundi nkakigenderaho. Ubundi ukakigenderaho. Angelique wakoze cyane kandi bonne chance. Nari mvuze ngo uhirwe muri business. Tup ka kantu kaba karaje. Uko ari byo. Yee. Thank you. Yego. Nyagasana kugirire neza kandi bikomeze bigende neza. Merci. Amen.